Tugiye kureba filime ya mbere y'uyu mwaka 2026. Siyo ya mbere nkoze, mwibaze impamvu. Tangire hakuno ne filime witonze, ahantu mu ruganda. Sinzi umugabo ureba gutyo to. I'm not angry. Ntabwo narakaye ujya. I'm not asking for special treatment. I'm Nta just nubwo ndi kubasaba wenda ngo muvure byihariye. begging. Nako ngo mumfate byihariye, oya, ndi kubinginga. Zanye umwana hano mu kazi. You're the best guys. Was. Waravuze ngo nari umwe mu bakozi bawe. Wari umwe nyine wahoze. Hire me back. Just Narebaga yuko mwampa akazi nanone. ask them to take me off the blacklist. Basi nimba mutampa akazi, mbabarira umbwire diporome ye barayiciye. Basi mbabarira untangire untangire message nziza, kwa kundi umuntu agutangira ubuhamya bwiza. Basi untangire ubuhamya bwiza, bamvane kuri blacklist nyine. Ubu nta hantu na hamwe yemerewe. Again, Urongera kuvuga ibyo bintu, you and your ndagushota kid n'urwo rwana out rwawe on your ass. basohorane hano. Here to guilt me. Kubazanya hano umwana wumvaga biri bunkore ku mutima. To work. Kuva mwana, nkeneye akazi, meze nabi. The last week. No. Umwana wanjye amaze icyumweru arwaye. Oya, oya, On oya. me. Ibyo ntabwo bikora kuri njye. Took the spoke to Ikigabo kiri hano cy'ikigome kimeze nka King Panda. a union rep about radiation exposure. Ntabwo ndi ikigoryi cyo kurinda. One time. Byibura bwa rimwe, bose.